uzamuka mu bisubizo byinshi abantu ntibabona bazatangara cyane ngiye kuzamuka mu bisubizo byinshi abantu ntibabona kuzamuka mu bisubizo byinshi abantu ntibabona bazatangara cyane. Yesu ashimwe nshuti muvandimwe wandi Umutsinzi TV, amahoro y'Imana bane nawe, kugirirwa neza n'imbabazi bikubeho. Ndagushimiye rero ko uri mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana kandi ryubaka umwuka wacu ndetse n'umubiri. Ijambo ry'Imana ntaho ridakora, rikora ku mwuka, rigakora ku bugingo, rigakora no ku mubiri, nk'uko mu Baheburayo igice cya 4:12 habivuga. Rero igihe cyose wumva ijambo ry'Imana, igihe cyose wumva ijambo ry'Imana rikakubaka cyangwa se ukariha agaciro mu mutima wawe, rigashinga imizi, nta kabuza rizahindura mwuka wawe, rihindure n'ubugingo bwawe, rihindure n'umubiri wawe, kugeza aho umubiri wawe utazarwara cyangwa utazagira ikibazo. Kuvuga ngo rirakomeza, riragukomeza, riraguhaza. Niho Yesu yavuze ko uwumva amagambo yanjye ntazasonza, cyangwa uwurya umubiri we ntazasonza na hato. Ni amagambo ye rero yavugaga ko utazigera usonza cyangwa utazigera uhura n'ikibazo icyo ari cyo cyose mu buzima bwawe, uzabaho wishimye. Rero aka kanya wavuga ngo ni irihe jambo ugiye kuduhereza, ko uduha amagambo avuga ibintu tutumva neza. Ni ukuri ibintu tuvuga birumvikana ndetse kandi birumvikana cyane, kuko iyo ubyitayeho ukagenda uca bugufi ukumvira iri jambo cyangwa se ukariha agaciro n'umwanya mu mutima wawe, birangira uryumvishe. Kandi ntimukagire ngo kuba utabyumva cyangwa kuba ubyumva ukumva ntabwo ari ibintu bidasanzwe, nyine wumva ko ari ibintu bidasanzwe kubera ko abantu batabyigisha. Ariko kuba abantu batabyigisha si uko bitariho. Ikindi, ibintu wumvishe utarumvaho ntukavuge ko bitabaho, ibintu utaramenya ntukavuge ko bitabaho. Hanyuma niryari kumenya ibintu bishyashya ni cya gihe ubyumvishe. Rero niyo mpamvu ukwiye kugira amatsiko ukavuga ngo reka ntege amatwi ibi bintu mbyumve, ndetse nkore n'ubushakashatsi mpaka mbiguyeho mbone ko ari ukuri cyangwa se ari ikinyoma. Natwe rero nuko twatangiye. Murabizi ko ubutumwa twigisha bwo kubabarirwa ibyaha ni ubutumwa butamenyerewe kwigishwa mu madini n'amatorero bitandukanye, kubera ko abantu benshi barabutinya kubuvuga. Abenshi hari ababyumva bakavuga ngo ubu butumwa bwatuma abantu batuvaho, kubera ko bavuga ko turi kuboshya gukora ibyaha. Abandi bakavuga ngo ubu butumwa bwatuma umuntu yikorera icyaha, cyangwa se bwatuma abantu bamwanga, bamuhagurukira akareka kubuvuga kandi mu by'ukuri abuzi, agahisha ukuri kandi akuzi. Ndabizi ko n'abantu tubuhakana cyangwa se abantu benshi tubwira bakabuhakana, ntabwo baba bumva ko atari byo, ahubwo bubabuzwa cyangwa umutima ubabuza kubyumva, bavuga ngo ibi bintu byumvishije byatuma uhinduka umuntu mubi, ibintu byumvishije waba uri umuyobe, wakora ibintu bibi. Mu by'ukuri mbabwije ukuri, kuva nabwakira nta wundi mutima njye wanjemo usibye uwo kubwiriza abantu ko bababariwe, ko numvaga ariyo nyigisho ya mbere nziza abantu bakwiriye kwakira.
kubera iki? Kubera ko nari mbizi ko nananiwe guhinduka muzima, guhinduka mwiza nk'uko abantu benshi babyibwira. Abantu bamwe bakibwira yuko kugira ngo umuntu ahinduke mwiza ari ukureka ibyaha, ari ugukora ibyiza cyane. Nta muntu utagerageza kubikora, nta muntu utagerageza guhindura ingeso, nta muntu utagerageza kubana neza n'abandi bose amahoro, ndetse ugashaka no kugira ngo ugere no ku kigero cyiza, ku kigero cyo ku rwego rwo hejuru, ku buryo nta muntu wakubonaho ibyaha. Uyu muntu avutse uwo mutima umuzamukamo, niyo batabikubwira. Nta muntu uvuka afite umutima wo kugira nabi, oya, bikuzamo ukabigerageza bikanga. Rero mu by'ukuri iyo ubigerageje bikanga, ngenda ari narabigerageje biranga, ari nayo mpamvu navuze ngo rero nyumva ngize amahirwe numvisha ubutumwa bwiza, ndavuga ngo nguye ku kirombe cya zahabu, kubera yuko nari nananiwe kureka ibyaha. Ntabwo byigeze bishishikariza kureka ibyaha, nako gukora ibyaha, ngo kubera ko nabwumvishe ngo ubu ngiye gukora ibyaha. Mu by'ukuri icyanjemo ni umunezero mwinshi udashira muri nge, n'indoto nziza, n'ubuzima bwiza, ndetse no kugenda amateka yanjye ahinduka. Sinigeze numva umutima umbwiye ngo ubwo rero genda wice, usambane, ukora ibyaha byinshi. Oya, ibyo ngibyo ubyibwira iyo utarabwakira. Ariko n'ubundi iyo ubwakiriye, niba uri inyangamugayo uzagumana ubunyangamugayo nta kibazo. Numara kubwakira rwose uzumva urukundo rw'Imana uburyo ki ruryoshemo, nawe wishimire kurusangiza abandi. So rero hari abantu bibuza, bafunze umutima wabo ngo oya sinzabyumva, singiye kubyumva, bikarangira mbyakiriye. Niyo maherezo yawe uzabyumva, kubera ko n'ubundi uzagerageza kwirinda ibyaha n'ibisa nabyo, ngo kugira ngo uhabwe agakiza, birangire n'ubundi ubona utakakiriye, birangire ubona utabishoboye. Hanyuma nugerageza kubwira Imana ngo ikurinde ibyaha, uzasanga itabikurinze, ahubwo wisange urimo no kubikora nk'abandi bose. So uzagerageza gusa, kandi akenshi n'ubu nuko abantu bataramenya, Imana yo yavuze yuko niyo noneho tuvuge ngo umuntu yamaximije kureka ibyaha rwose, yageze ku kigero cyiza. Niyo wagera ku kigero cy'100%, noneho Imana yaravuze ngo ntabwo uzatsindishirizwa imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo umuntu azatsindishirizwa no kwizera gusa. Iyo usomye mu Baroma igice cya 3:20, haravuga ngo imbere yayo nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Bivuga ngo niyo wayubahiriza 100%, noneho iyo nzira iri closed. Ntabwo ushobora kwinyuramo ngo ugere ku Mana. Yavuze ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. Ni ugukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo, ari nta tandukaniro. Uvuga ngo kuri ubu nta tandukaniro, wakoze ibyiza wakoze ibibi mwese muri kimwe, ntabwo mwakwinjira mu bwami bw'ijuru, kereka ahubwo ngo mwese mwizeye Yesu nibwo mwakwinjira mu bwami bw'ijuru. So aho rero niho abantu bamwe bazatsindirwa, abandi babikiriremo. Nawe rero ikintu cyo ngusabiye nuko wafungura umutima wawe ukakira ijwi ry'Imana rigakorera muri wowe, kurusha uko wakomeza kwifunga wumva yuko ibyiza uzakora ari byo byaguhesha ijuru. Ni inyigisho zigishijwe mbere ya Yesu. Mbere yuko Yesu aza, izo nyigisho nizo zigishwaga, inyigisho za Mose z'amategeko. Ariko Yesu amaje kuza, aravuga ngo abambanjirije bari ibisambo, bari abanyazi, bari abambuzi. Rero nawe uyu munsi ukeneye kuba umuntu wizera kurusha kuba umuntu
wikorera cyangwa se ukorera ijuru. Ugomba kwizera ko Kristo yakwinjije mu ijuru, yaguhaye ubugingo buhoraho, yagutsindishije kurusha uko wumva kuzitsindishiriza biciye mu mirimo myiza, dore ko nubwo ngo wayikora itakugezayo, ariko Imana yamaze gukonfirma. Numenya ko inzira yo gukurikiza amategeko ngo uhabwe ijuru Imana yamaze kuyifunga, nibwo uzamenya neza ko iyi nzira nakubwiraga ariyo nzira yonyine y'ukuri. Ariko igihe cyose utarahishurirwa ko Imana yafunze inzira yo kubahiriza amategeko no gukora ibyiza ngo ujye mu ijuru, ntabwo iyi nzira mubwira uzigera uyitega amatwi ngo uyumve. Numara kumenya ibyo ngibyo nibwo iyi nzira uzamenya ko ari inzira y'ukuri. Yesu yaravuze ngo ni njye nzira, ukuri n'ubugingo, ntawajya kwa Data ntamutwaye. Rero reka nkusome icyanditswe kimwe kugira ngo nsoze, hanyuma ukomeze kwishimira Imana yagusomera ko ubu twarababariwe. Uyu munsi nta cyaha Imana idushinza. Abakolosayi igice cya 2 umurongo wa 13 aravuga ngo kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu, yabahinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose, igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi, ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru kubw'umusaraba. Haleluya! Kuvuga ngo iki n'icyanditswe kikubwira ko ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu no kudakebwa kw'imibiri yacu, none yaduhinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose. Vuge ngo yaratubabariye ibikoresheje Yesu, yatubabariye ibicumuro byacu byose. Ese byose ni ibihe? Ni iby'ahashize, n'ibyo dukora uyu munsi, ndetse n'ibyo tuzakora n'ahazaza. Ni ibyaha byacu byose, ishyizeho ipaki y'ibyaha byacu byose by'ubuzima bwacu bwose, ibimubaraho arabizira. Uyu munsi turabaziranenge, turabatagawa, turabakiranutsi, kuko nta cyaha Imana ikitubonaho. Ubuntu bw'Imana bukubeho. Akoze, turasubira mu yindi video. Bye.